Bazubaka, bubaka umuryango, roho n'ubumuntu, ubutumwa bwiza mu izina rya Yezu, bamamaza rwose ivanjiri. Shalomu mu rugo rwiza n'ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye babwirana ibyiza. Ibyo bituma buri wese ahorana imbaraga akesha mugenzi we. Hari abashakanye bahora bacyocyorana, hari n'abatukana: dore uko gisa, dore uko yabaye, dore uko avuga, dore uko areba. Iyo ubwiye uwo mwashakanye utyo, uba wisenyeraho, kuko mu by'ukuri igihe uwo mwashakanye afite imbaraga n'ibyishimo, nawe arabiguha. Mwubaka ahantu harinze, harimo amahoro, harimo ibyishimo. Uko rero umuca intege, niko nawe wisenyeraho urugo rwawe. Hinduka, uhindure imvugo, uhindure n'ingiro. Imana ibigufashemo kandi umugisha wayo uhoreho, urakabaho.